Nongeye kubasuza nongeye kubaramutsa aho muri hose bari mu Rwanda n'abari hanze yarwo mu ntara zose zitandukanye z'igihugu of course no mu bihugu bitandukanye by'imigabane yose y'isi ukomeze mu gubwe neza uyu munsi rero natembereye njya kuri country record njya gusura studio navuga ko mw'iminsi iri mu zigezweho zikomeye nagiye guhura n'umusore witwa Element cyangwa se Ele mwese ubwo muhita mumenya icyabaye bro yego umeze gute arukuntu kare akantu kitwa ele nagize ngo nkikumva bwa mbere havuze abatype ko yashishuye kweri numvaga byanze kunza atari byo mu Rwanda eh nakanje nakakera era nakantu kawe inakantu ifite kuva kera eh ake urumva rero ko natwe dushobora kubikora kandi bigakunda dushobora gukora ibintu byiza abanyarwanda bakabikunda n'abanyamahanga ndetse bakabikunda element tugiye kuganira rero turagaruka kuri element batangira production niko byaje urukundo rw'umuziki yusi ubu ngubu noneho ahugeze then turebe n'ama projet ari imbere reka mpera hangaha amazina asanzwe yitwa gute bro yinitswa mugisha Fred Robinson imyaka 20 yawe yamavuko koko twarakabe nuko imeze nuri ukaburi kutuzi turi muziki imikino ya mugabo dere ibintu byarakaze so amazina ungiye element ryaje gute element element ngewe naryiswe n'umuntu ubwo ninde naryiswe na boss wange twa nopcha nopcha niwe kwiseremera yabikuye he ntago yigeza kugiraho iryabo happy ntago niriwe mbishakira ubusobanuro cyane kuko ni izina nyine umuntu wese yumva nanye naryumvishe itari inkurura ndikunda ntazi icyo bisobanura ariko mbishakira ubusobanuro n'umuntu isanga bihuye nibyo natekerezaga ko bishobora kuba bisobanura wasanze ari iki elementi ubundi nka gutya turi hano turi nk'abantu batatu waburi elema imwe itugeze nuvuga ngo utuvuyemo habari elema imwe ivuyemo nuvuga ngo ndi element nago nabwo ngibagize oya nago uvuyemo habavuyemo elema nyine ahavu mvuyemo habavuyemo elema urumva ko nopja ntaga ajya squata ku kintu kijyanye n'izina bwo by'amazina byo ntaga squata ubwo yancakira akazina cyaye mu Rwanda kimaze gusaza so agatanga wavukiye wakuriye nakuriye mu karere ka Karongi ku Kibuye ni naho mu rugo nyamvuka ya niho wize amashuri abanza nayisumbuye abanza niho nayize nayiga hano Gisenyi nayisumbuye nyiga hano Nyamirambo Saint Andre ya nyiga na aho narangije bahita Saint Marie n'ubundi ni ku Kibuye wize ibiki muri secondaire nize MPC ubwo ni math physics na computer science ya tazamo computer science nange kubaza shimi uburyo bo yivanze na product nayanga koko shimi buryo sagashu sakantu kanje numva bavuze uti reka nige MPC abantu bajya bajya ni shimi ariko ari computer science abantu umva element kwa malemu wundi muri shimi akuntu iryo zina rirakoreshwa rirakoreshwa cyane none byabaye inverse ubundi byabaye inverse ya okay hanyuma warangije kwiga ryae naje kwiga mu mwaka wa 2018 2018 ni vuba nubwo hisunje mu muziki oya umuziki biri professional naje mu mwaka wa 2019 iri kurangira biri professional ubu bitangiye ryae rero byaje guta iby'imiziki mu byukuri na ntago navuga ngo nabitangiye iki gihe ni ibintu bya bindimo kuva kera nk'umpete mu myaka 10-12 nkaba njya nko mu rusengero natangira gukubagana kuri piano natangira gukubaganisha gitari ama drums bigenda bikura kwa kundi ntago umenye igihe byaziye tu ariko byo nari mfite urukundo rw'umuziki kuva icyo gihe waje kudetekta gute rero ko ariyo tarufite byaje ryari kujya umenye ko ari ko taraya wari kuzakora production cyase kuzakora umuziki muri rusange ahangaho nta nkubeshya ariko ahubwo abantu nge ntabwo ari nge wabyibwiye ngo ni nge ubizi kuko nge ibintu byose njya gukora ndategeza nkabibwirwa n'abantu nakumva ari ibintu bizima tambikomeza kuko nyine abantu baba babibonye kandi n'undi nibyo nibo dukorera ibintu byose iyo yakibonye bivuze ko n'undi yakibonye azakibona
abantu barabibona barakubwira bati bimeze neza watangiye production ryari wambwiye ko professional ma wabitangiye muri 2019 firangira epfuye mu buryo none ubwo bwo gukora production utite kuri professionalism mu buryo buri bwo gukora production bitari professional natangiye gukora beat ndi mu wa gatatu secondaire mu kigo habagamo amarushanwa mu kigo nika ga Saint-André habagamo amarushanwa yitwaga Magis ndo ngo harimo ama departements menshi ama categories atandukanye y'abahanzi abashushanya abandika imivugo none abahanzi bakazaje bazanga bakorera imizigo ukoresha iki kuri piano zisanzwe zino zo mu hari bizino piano zo mu rusengero umuntu yakoreho beat akazibika so noneho izi piano zo mu rusengero ziba zifite ama diskete ukorera umuntu ukabibika tu ya ukabakoma imizigo eka akoma imizigo ewana ahubwo bakaba nabambere noneho ibyo bikazajya bintera bikamotiva nkavuga ati siko naba producer mwiza bigakomeza gutyo so nyine nuko byaje kurangira nuko byaje birangira biciyemo epi mu wa gatatu urabitangiye mu wa kane urangiza secondaire ari uko nguko ari utwo bibera eh nanje secondaire ahubwo bikanatuma nsindwa byatuma yatunyutsindwa icya leta oya ntago natsindwe icya leta byo twagiraga mu bizamini natsindaga ariko nko mu quiz mu test natsindwaga kuba ko nyine nibyo nahaga umwanya cyane kurusha amasomo ubwo uri ku manota wasaza ariko mu kizamini cyajya kugera hypoesha nabyihorera eh nkajya kwiga hanyuma urangije rero uravuga uti bize bimbone ewa ntabwo nubundi narijemo mvuga ngo nje kwica abantu ngo nje gukubita wapi n'ibintu byiza nyine imana iba yabituye aho ngaho nyine ukabona biraje 2018 nibwo wasaga naho bitangiye navuga ngo nibwo warubyinjiyemo fresh mu 2018 ugiyemo wahereye he muri 2018 ngiye wahise uherayo ukirangiza kwiga ni country records nibwo wahise winjiramo country records nayijemo ubundi kuko narangije n'ubundi meze nkaho no kuririmba naririmbaga no mu makorali nanandika indirimbo ngende nyine byo byo kwiyongoza ukandika noneho igihe kiza kugera numva nabyo ndadevye mvuye muri production ngiye kwira umuhanzi noneho ngiye inza muri studio ya country records ngiye gukoresha umuzigo ku producer twa Izo hari ryari 2018 yarangiye ariko ari muri uwo mwaka twarangije gukora ibizamini bya leta uvuye karongeje gukoresha ngiye gukoresha umuziki wari rwanishye Izo nana muririmbi arabikunda cyane ashyifuza ko kunkura indirimbo ku buntu muririmbi uti ari producer Kigali uri umunyeshuri ku Kibuye nuri kumva njyewe naje ubwa mbere ndi umuhanzi none uri kunakunye na Dev yamva muri production noneho njyewe inzu Kigali bisanzwe kwa kuni mu mafakanse muza muje kuri abavandimwe umuntu arambwira ati uko uzi ko twakigira studio ko yari yarambonye nkora ibintu bya music ku ishuri inshuti yanjye yambwira nkujyane kwa producer Izo Izo rero duhura gutyo akunda ukuntu muririmbi ananyemera indirimbo y'ubuntu so noneho nje kuyikora nibwo nahise mpurana n'upca araduhuza waje gukora indirimbo birangira ubaye producer eh naje nje gukora indirimbo warayikoze inayikoza ahubwo ya danje yarasohotse oya nagire yasohoka uracyayibitse ndazibitse ni nyinshi ndaze bakubitira icyo gihe nakoze niyo ngimwe ariko ubungu maze gukora nyinshi zanjye ariko icyo gihe nari nakoze imwe nziza n'abantu bananyemerewe kuyinyishyurira ama video ibintu byose ndo ari wemeye kukwishyurira video nundi ni nupca ibintu byose bose bari babyumvishe bumva ni fresh mva ni fresh kabisa noneho mvumvisha n'amabit nkora arahumva nyine ni ibintu bisanzwe ariko babibika ahantu so njye no nikora nangira gukora umuzigo nditahira nisubira mu rugo i Karongi kwa papa na mama noneho njye kumva telefoni nubya baramamagaye ati nitwa nubya nyine ahita anyiyibutsa nyine ambwira ati nashaka ko dukorana ndabo bari barumvisha beat wakoze nza nk'umuhanzi sasa noneho
njewe mbona ibintu by'abahanzi kugomagara nk'umuhanzi ati ndashaka kuza ugakorera muri studio yanjye ya country nk'umuhanzi noneho nje mbona ibintu njewe hari igihe ikintu kitakurimo kitarakuzamo bumva muri we nyine hari ikintu kitaragenda neza mbona abahanzi sinzabishobora ibintu by'abahanzi kabisa nicyo ubona gutazashobora ari ara uriya uretse no kujya muri byinshi abahanzi buri wese abafite imvune ze ariko imyitwarire y'abahanzi kugira ngo uinfluencing abantu biragora mbona ni ibintu bizangora kandi n'ubundi production nicyo kintu buriya nari nashyizemo imbaraga mbi devi ariko ari byo by'ubwana ariko ikintu nahaye imbaraga ari production biza kugera nyuma kwa kunduza muri studio ugakorerwa indirimbo hari ukuntu ushaka ibintu byawe wumva bitaraza neza ndabaye ati ngiye gutangira kwikorera ibintu byanjye so mpita nakanubye uburenganzira bwo kuba producer wari umaze igihe kingana iki urimo nk'umuhanzi nk'amezi nk'ane usigaye uba hano nabaga i Kigali wari waraje kuba i Kigali uvuga uti ngewe ngiye kubaza turi imizigo banyumve wakoraga iyihe style ngewe nkora buriya guhu yanjye cyane cyane na afrobeat ariko n'izindi zose ndazikora ariko nyine afrobeat rega turi abanyafurika tuba tugomba gukunda ubundi ibintu byacu ibindi biza nyuma ariko njye nyine nkunda ibintu by'abanyafurika cyane tu ni ukuvuga ngo ba nkosti ni ba mani marite basendera ubu bamereye na cyane ubu ngubu imizigo yabo izasohoka vuba nabo hanyuma hagati aho ngaho amezi ane wari umaze gukora indirimbo zingahe amezi ane umaze kugira indirimbo eshanu akoze ikiri amasampo ntarazirangiza ni iki kintu cyatumye ufata icyemezo ni iki cyabaye kugira ngo uhite ufata icyemezo uvuga uti ngewe rero ukuntu gahunda zifashe ibintu byo gukora umuziki ndabiretse reka nicurangire nibere producer hari ukuntu producer aba afite ibintu byinshi ashaka gukora afite ibintu by'amaproje menshi muri studio so akareba kumwirukanka buri kanya umuhamagara izo yari yarakubana warahamagaraga buri segonda na izo nahamagaraga bya hatari ukabona nta guhera kugira nyine hari igihe nawe ubona utamurenganya nyine ntiwamurenganya nawe wabigezemo ariko icyo gihe waravuga ngo utuno mutipe arimo arandenganya oya yabikoraga neza ariko njyewe kubera ko mba nshaka gukora buri mwanya kandi studio ntabwo yari yanjye gusa n'abandi bahanzi bari bagombaga gukora ati ngiye gufata umwanya nzajye nzikorera tu uravuze uti rero ngiye gukora production wabibwiye nopuje niwe wa mbere nabanje kubibwira we yari yarashatse kubimbwira abantu nafatiyeho mu kuririmba kuko yumviraga biti zanjye akumva zavamo ibintu bya danje noneho we agashaka uburyo babimbwira akatinya kubimbwira bitewe n'uko yabonaga ko hari ikintu nimitse nashyize imbere so mbimubwiye atabifatira abisamira hejuru aravuga ati none yashaka kubikubwira n'ubundi production niri productive cyane hari mu kwa kangahe mu 2019 hari mu kwa cyenda ubyinjiyemo indirimbo ya mbere wahereyeho ni iyihe rero indirimbo ya mbere nkorera abantu cyangwa ubanje kwikorera njyewe nakoraga amabiti cyane cyane icyo gihe nari ntarabona n'abahanzi dukorana cyane njyewe buriya nyine ni nayo passion yanjye buriya cyane cyane gukora beat nkakunda kwicara ndi njyenyine nta muntu turi kumwe nkakuretinga ibintu bishyashya kumba mba nkunda gukuretinga ibintu bishyashya buri kanya nyine ni nkuretinga nanga gusubira mu kintu nakoze ubundi birangora mba numva nyine ndambirwa vuba uburyo nyine nkora ikintu ako kanya nkakumva kirenze nkakora ikindi nkabibika ya ugakora amabiti ayiza akazi akarikodingiramo abahanzi byari ibyanjye ukabibika byari ibyanjye icyo gihe utarabona abahanzi byari ibyanjye ntabwo ari wowe wakoze production byagenze gute rero kugira ngo wisange umuhanzi wa mbere aza kubwira ati
Element. Ubundi hari gatirime dukunda kugira muri showbiz cyase no mu buzima busanzwe iyo ukiri mushyashya waba uri umusaza ariko umuntu aza ari umuntu wadandaga tuba piti ntari bitwikorere tu umuhanzi ambere ninde mwakoranye umuhanzi nakoranye nandira agomba mbyibuka ninde muntu wa mbere mwakoranye ku buryo niwe wamuhamagaye niwe waje kuri studio yari yishyuye make baravuga bati katuguhe element byagenze bite kuko icyo gihe nakundaga ko ndi muri studio ko ngiye nakundaga vibe ya studio cyane kurusha uko nabandi hanze ndi mu bindi bintu uko mandi focused cyane kuri hoya kuri muri studio niyo naba nicayemo gusa numvaga ari ibintu nyine biri kumfasha tu none abahanzi baza nkabama idea bakumva nibirarenze ariko batazi ko nkora production se bunindira ntago mwibuka kabisa ntago mwibuka projet ya mbere abantu bakumenyeho rero ni ya Bruce Melody ni Hands Up Hands Up igitekerezo cyayo cyaje gute tubwire Hands Up nkuko mwabibonye twabikoreye studio Bruce Melody yarampamagaye twa tumaze iminsi n'undi dukorana yari yaremeye buri umuntu aje rimwe akumva ntagira ikintu akubwiye ariko ejo kabana nagarutse ejo kongeraga guhamagara ejo wundi ejo wundi bitumenya ko yenyine yemeye tu yabonye ikintu cyiza so noneho icyo gihe yarampamagaye ambwiye ngo ndashaka ko dukorera ikintu abanyarwanda kitari gisanzwe gihari dukora indirimbo birebera nta idea dufite nta kintu na kimwe twari dufite icyo gihe so noneho ndamubwira tuze kuza saa kumi n'imwe gutyo tuba dukora za fiche y'ama live tuzakora byose nyine turabyafisha so noneho ahita aza na team ya studio yacu dutegura nyine turabitegura neza ukuntu bigiye kugenda twinjira muri live ndakeka mwarabibonye niyo ndirimbo ikomeye ya mbere wari ukoze ahari niyo ndirimbo niyo hit ya mbere Bruce Melody araje mugiye gukorana proje yawe nawe gusa ntiwari ufite ubwoba ntiwavuga guti ninkora ninde ko na gato biraba bipfuye icyo gihe twamaze kumenyerana yabaye umuvandimwe icyo gihe ariko nk'ubwa mbere ntabwo byabura kuko nyine aba ari umuntu uta expectingaga ko yazaga akunda ibintu byawe biragorana ko ibyo bintu ntiyazagiye mu kubeshya buri wese yamuvaho buri wese aratinya bitewe nyine na hanyuma ukoze amahiti menshi nyuma Hands Up ukurikizaho hari ku mutima ya Uncle Austin Uncle Austin nayo yumvise Hands Up ahita Hands Up Akostin ninge yamuhamagaye ni nka melody bose nyine nagiye mba approachinga melody niwe wamuhamagaye bwa mbere utanyuze no kuri nopur washatse nimero urambwiye uti mfite umuziko kuko njyewe buriya ntago njyapfa gutinya nyine ibintu nyine ndafata risiki zarizo zose ndabateka nzishakire mwivugishirize uri wivugane n'umuntu ukamusobanura neza melody ni umuntu wakira neza kabisa iyo umubyisobanuye neza indirimbo mu producer mushya namubwiye ati ndi young producer nibwo ngitangira ariko mfite ibintu ushobora gukunda tu nubona umwanya uzanshaka kuri studio ubyumve numva ari ibintu ukunze tubikore icyo gihe ntiyongera kunsubiza nanjye nkeka ko yabipinze nkeka ko yabipinze nyuma yaho nza kubona ngo yeho ntazi nyine nta nina namuhamagaye icyo gihe amubwira bya bintu ndamwumvisha umunsi wa mbere duhita dukora ikigoma ntabwo yarasohoka iracyabitse iri muri alubamu agiye gusohora so na icyo gihe nyuma yaho umunsi ukurikira arongera yamamagara ko n'umukunda studio bya atari ahita amamagara ahita aza turakora noneho ntangira gufatisha noneho life neza y'umuproducer kuko arimo abantu bamenyereje studio neza kuko aba hari abahanzi nyine mukorana
hari nabo mukorana baka ku influencinga ku bintu byinshi cyane ya we rero yaguhaga umwanya yampaga umwanya nanjye nk'umuha nyuma ya melody melody umaze kumetriza kuki wahisemo Uncostin kuki wahisemo guhitamagara Uncostin ndabona Uncostin nakora afrobeat nkuma indirimbo nayo mfite nyinshi zara afrobeat cyane so nyu ubwo ngubwo mitamamagara Uncostin nawe ako ntawe ntago yatinze kuko yaramaze kubona ibikorwa hanze ahamagara nko ku wa gatanu gutyo ahitaza ku cyumweru ijoro ahita turikodinga ku mutima beat yayo yari ihari ihita bigenda neza cyane ku mutima ivaho hakurikiyeho yihe ku mutima ivuyeho hakurikiyeho yihera maformula ndakeka maformula ya Juno Juno kizigenze ya mero daravuga ati nasinyishije umuhungu ngwino hano ahitamo kuzani melody nyine nyi muri iyo minsi yaciye haciye igihe kinini nyine tuba abavandimwe bisanzwe none apana n'akazi gusa so ahita asinyishije abantu n'abakeni bose batabaza nyine n'ubundi ku muvandimwe bisanzwe uyu munsi ni wowe muntu ufite amahits menshi mu gihe kitageze no kumwaka umaze muri production wa muntu wabitangiye yikinira gake gake uyu munsi uri mu bantu bafite ama hits menshi navuga ko umuntu yavuga ko ubikesha iki bro ni imigisha y'Imana iba yaduseseka n'imiyaga y'Imana ntabwo avuga ngo kuko ikintu waratangiye ukina gutyo ahubwo n'abantu uriya ntabwo bazi ko ikintu icyo ari cyo cyose cyavamo ikintu cya danje njyewe ntabwo numvaga ubundi nari numvaga nzigira computer nkakomeza nkagiye nkakora masters ibintu nyine ibyo byose ariko nyine Imana ifite ahantu nyine yagupangiye kandi n'ikintu izaguhera mu mugisha so navuga ko ari amahirwe nyine nta bintu byadanje cyane yego haba harimo n'umuhati wanjye gukora cyane ariko nyine navuga kuko abakozi bo barahari banakora production ya danje ariko batari bakora hit ni imana tu Ati ni imana tu ni sawa cyane ejo mundi rero ngira gutya mbona The Ben mugisha Benjamin ke The Ben aramanutse aravuza ati ewana kuva nakora nkakorera USA nkajya Nigeria ndashaka kunkorera umuzigo uri umu producer mushya ntago natinya kuvuga ko ushobora no kuba warabaye wenda n'umufana wa The Ben cyangwa warakunze indirimbo ze ni Ben waguhamagaye niwe wamuhamagaye byagenze gute kugira ngo uhure na Ben Ben ntabwo nigeze mpamagara ni Bruce Melody amunzaniye ati nkuzaniye umuntu cyane ugiye kureba usanga Ben hejuru yari yarumvishe indirimbo nakoze kuko bariya ntabwo apfa ku approaching umuntu gutyo abanza kuba abaza umuntu nyine uri hafi ye so nyine mbona nyine ashe gukora bisanzwe uhindukiye ubona ni Ben bari bakubwiye ko bari buzane yarantunguye ariko kuko yabimbwiye ako kanya nyine akihagera ati Ben aje kuri recordinga uravuga uti rero unzaniye The Ben ukibona The Ben ntiwumvisha ko bakaje ko buri gihe ugiye gukora ikintu kinini rimwe na rimwe ubwoba ntibubura no kuza ku mutima ntavuze uti noneho yuwe ewana ndagatoye aya amaze kumenyera rega ukwezi abiri atatu uyize ikintu urimo wamaze kumenyera ari ibintu bisanzwe uyize ikintu rimwe biba ari ibintu bisanzwe gukorana na The Ben wabonye umeze gute bro experience ya danje tu kwa gukorana n'umuntu uri big aba ari ikintu nyine cya danje so biba bisaba ko nyine nawe wigengesera yego birumvikana aba ari ikintu nyine aba ari n'experience yo gukorana n'umuntu ufite ibikorwa ufite izina aba ari ikintu cyiza tu kandi birana ku branding maze iminsi ejo bundi ndimo ndavugana na Nobja bose nyine wa country records turimo kuganira ndimo ndavuga nti mu bimwe mu bintu bindwaza malaria no kujya kumva nk'umubanzi w'umunyarwanda agiye gukoresha umuziki mu Uganda cyangwa Kenya cyangwa Tanzania bijyamo amahano bikaba regos ahubwo icyiza kubera iki twe tutakwiga ibi bintu kugira ngo natwe tuzituri ikintu kirenze bro ako kujya kubikorerayo wagenda ukabyigayo ukamanuka ukabikorera hano nge nicyo natekerezaga
ahita ambwira ati rero buriya mu rwego rwo kugusubiza nakubwira yuko ari abagande ari abanyanigeria batangiye kumanuka mw'iminsi ngo ufitemo amaproje y'abanyamahanga hano arimo cyane ufitemo nk'ayahe nawe mazina wavuga uti aya ngaya ngende azasohoka muzayabona kandi ararenze harimo proje zirenze koko reka tubyizere kubera ko numvisha amazina y'Uganda akomeye numvisha amazina ya Nigeria akomeye ku buryo ntekereza ko birimo biraza rero mu mwaka umwe waguye impano ukuye impano yawe kuri zero uyu munsi igeze muri Afrika no kuvana n'umwe w'Abagande bari kubyumva bakemera twe tumaze iminsi turi kwa NSM Washington araje adufata none uyu munsi reka nabibira akabanga ariko mubwire mu mwe basa uyu munsi niba dushobora kuba dufite nk'umuhanzi nka Shiba akaza agakoresha indirimbo kwa Element ntibisobanuye hari yuko isoko ryagutse ry'umuziki nyarwanda cyane birumvikana cyane kabisa kuko nimba byabaye inverse tukaba twarajyaga yungu akaba ari kuza hari ikintu nyine kigaragara nyine cyakozwe tu abanyamahanga barimo gukunda touch yawe kandi baba star nongeraho baba star ni bashiba nta utamuza hano mu Rwanda ntekeza ko nawe wenda no kujya mu mukorane maybe ko mbwiye ko uzarinda management ikabanza ikaba ari ibyitangariza ubundi ukabona kutubwira uko byagenze kujya mu mukorane ariko niba abahanzi abanyamahanga baba star batangiye gukunda umuziki wo mu Rwanda by'umwihariko noneho wowe kuko twe tumaze igihe kinini dufite n'ubundi abandi ba producer nubwo nabo ntavuga ko ari abaswa sinze kubita abaswa ariko niki gishyuzanye gitumye none n'abantu basa n'abararutse ikintu gishyashya nta kindi ni ugukora ibintu by'iwacu tu ni ugukora ibintu by'iwacu ahubwo ntabwo twakora kameme nka karanyuze yego ni izacu ariko ni iza kera kandi turi ubu ngubu so bisaba ko nyine njye mfata ibintu by'iwacu bya kera aba nabizana nka bya banayizinga nkabigira iby'ubu nicyo kintu cyadanje ahubwo burya ka reference uba gafite kuri twa tuzi iki twa zamani ni ubundi njye numva imiziki ya kera cyane kurusha uko numva iy'ubu kuko iy'ubu iyo nyine ni iy'ubu igera igahita ishira ariko iyo nimba twumva indirimbo za kera ukaba wayisubiramo ukayisubiramo ari ikintu cyakoze cyadanje tu urumva ko ni sawa cyane ni ryo bangana abantu benshi bari bazi ko wize production hari n'abantu bicaga ko gato umusaza buri yavuye kubyigaje kudu aratwitse nta hantu ugeze ubyiga nize software bisanzwe nyigishwa na Nigeria ariko nabwo byari ibintu byo kumpugura kuri software ya Pan Music bisanzwe music nayo isanzwe nyikora bisanzwe ya ni impano yawe muri make ni impano Good, ni sawa mu rugo rero reka mensubiye inyuma gatoya mu rugo ikarongi baza kumenya ko wagiye mu muziki babyakiriye gute mbere y'uko mujyemo twaraganiriye ntabwo numva gukora ikintu nabyumvikanyeho n'ababyeyi umuntu afite umugisha wo kuba afite abantu bamugira inama njye mfura uratashye ubwiye ho murababwiye uti ngewe rero ngiye gukora umuziki ni wowe mfura mu bana bane bari bazi ko urangije imibare urimo kwiga imibare na fizike wabibabwiye ryari watangiye kubibabwira ryari nayo babwiye niga mu wa nari nararangiza kwiga nigaga mu wa gatanu secondary ariko bari babizi ko n'ubundi nsanzwe ncuranga bisanzwe mu rusengero nacurangaga amagitari nari natangiye gucuranga mu rusengero so ariko bakaba n'ababyeyi bose niko bameze tu bafite nyine ukuntu nyine babyumva kandi koko hari igihe usanga ari byo ngo ntabwo wapfa kwemerera umwana wawe cyangwa umuntu wawe ukunda kujya mu kintu utizeye neza ko kizamugirira akamaro ariko nkomeza kubimwumvisha gake gake hari igihe umubyeyi nawe abona ko nta yandi mahitamo akabona ko nyine wamara amaje baza kubyemjya kumva ndi nibere mu rugo nicaye numva papa araje turicaye turabiganiraho yange ati nyine kora ibyo ushaka wari umubwiye ko uzajya kuba producer cyangwa umuhanzi ngiye ubundi nashakaga icyo gihe nashaka kuba producer nashaka kuba umuhanzi none arambwiye ati wowe kora ibyo ushaka tu ariko nanjye nakora indirimbo nkaza nkabimwumvisha ari sample abona arabyinnye avuga ati bya bintu birarenze ariko nyine we kubera ko nyine azi atarabyemera neza akampakanira ariko nyuma niho yaje
kunyemerera ya atashye rero nanone urarangije kwiga uramanutse urongera amubwiye uti rero burya bampamagaye ngo njye gukora umuziki njye kuririmba imvugiye kuva hano njye Kigali yaraziranye na kuko nari namuhuje na Nubya babanza kuganira mu kiganiro cyabo rero niho hanavuyemo kubyemera cyane nyine ngo babigire babishyire nyine babyanzure ya baba barabyanzuye buramanutse urimo urakora ama hit hit kuri hit yo ukoze hit itumwumvisha akamubwira uti musaza naho nzitiye hit abari steady abame ibana abari ready byadanje nuko ngo ikintu cyose nshobora kuba na postinga abakizi nabwo ari ngombwa ko nimwereka ababiri kurikirana tu ababikurikirana simbizi nimba bakoresha ariko ibinyereka ko bari updated ibintu byose nkoze ahita ambwira ati kuraje kandi ntanigeze mbimubwira ni nk'iki wakoze agahita avuga ati musore uragakoze nakoze henza apa ahita ambwira ati iriya ndirimbo iraryoshye ni nziza aravuga ati biriya bintu ukoze ni sawa nyine iyo abonye wa muhanzi yabonaga bisanzwe namwe approachinze tugakorana bo nyine abantu bari hanze ya music babona ari ibintu biri big ako biri na big biri big cyane ariko uko tubibona twebwe ntabwo ariko abantu bo hanze babibona babona ari ibintu nyine biri bikomeye cyane hanyuma rero gahunda zirahari nyinshi nako karakanyuzemo kugira ngo numve uko babyakiriye wambwiye ko wiga seconde ari ukuntu byigeze no kubanza kugutesa n'amasomo amakata akajya gutsinda ama interopwa ubu ngubu noneho byabaye big kurushaho urajya gusubira ku ishuri aya urabanza ukorera inote ishuri rirenze iri n'irihe se Eh mba ndi kwiga n'ubundi. Ubu uri ku ishuri, mu ishuri. Okay. Eh nangize ngo uzajya kuminuza. Kuminuza se? Nyine nta wamenya. Ariko ishuri ndimo ngi ryaranryoheye. Ariko naryo niryo. Niryo kabisa. Niryo kabisa, niryo. So ubu ngubu kugeza kakanyumaza gukorana n'abahanzi benshi nabonye ba Metro the Best nabonye na ba Davis nabonye ba ni benshi cyane. Ninde muntu mukorana ukumva reka mfate ukumva umeze neza. Abantu dukorana nkumva ameze neza. Ni bose. Njye kubera ko uretse no kuvuga ngo ni umuhanzi. Nge ibintu mba ni kurani passion yanjye na nubwo mbikora cyane nk'akazi yego bibi ni kakazi gafasha umuntu kuba yatera imbere akaba agakora ibintu bisanzwe ariko na passion yanjye nabikoze mbere ntazi ko bizavamo amafaranga cyangwa bikavamo inyungu yindi nabikoze ngewe numva ari ibintu cyoheto so noneho ni buri muntu wese dukorana numva nge mbyishimiye tu mbyishimiye cyane cyane kabisa good muziki ni sawa buyo cyane cyane yo mu rugo byaguhiriye ariko wenda sizo nzozi wari ufite mu bwana bwawe mu gukura kwawe ukiri mutoya bro umva guzakora iki kiri muto muto cyane abana bose tugira inzozi zitandukanye nakinaga foto numvaga nzaba mu footballere wa danje ariko n'ubundi ndayikina ya danje ariko nuko nyine nta mwanya umuntu akibona ariko nakinaga foto kangahe nakinaga 11 na 7 igatwara batarayubakamo ibitaro batarayubakamo ibitaro hari ahantu twakoreye amashitani hari ahantu twarakinnye ko Kibuye FC Junior Kibuye oya njye ubundi nakinnye muri Kibuye na nkiri muto kuko bayisenye tukiri batoya njye nakinnye muri Marine kuko twabanje kujya igisenye nyina muri Marine ahubwo Marino iki? Marino na ikinye yabana. Nayikinye mu Marino. Igeze igihe cyo kuzamuka. Wayigire mu muziki. Ko twese tujya mu bintu byo kwiga cyane ntamwa muri secondaire. Kuko nyiga tronc me wabonaga umwanya cyane. Ariko secondaire muziki yari yatangiye gufata umwanya wa bya bindi. Harabo mwakinanye ubu ngubu ujye ubona ukavuga uti kanaka twarakinanye none dore no mu mupira yaragafashe. Ntabwo mba mbibuka n'ukuri. Ntago nabibuka. Okay. Ni kera cyane. Ni kera cyane. Ntago nabibuka. Umuntu agira udustory rero twa fresh atajya yibagirwa mu buzima uri ku ishuri. Muri career yawe y'ishuri ni nk'icyo kintu cyakubayeho utajya wibagirwa uvuga uti iki ngiki
iki kintu cyarankumye kintu cyampayeho se uje uvuga uti aka kantu umva ko nize kwishura aka kantu nako kankuzemo eh ariko no kwishuri ariko se kwishuri abago dutende twinshi oya ngira basi nka tubiri uzi nawe twakubayeho twambayeho se ngiye banshire ipanaro Eventually, he panaro. Wouldn't you name by the gay panaro? We need. Once many young was a crumble, I can't come fashion. I got to buy a chacook. Buy just a man. Eh, you need to come by an aqua canoe, or monokir go much you go chose, and once it was a dirty phones. Eh, okay, go and buy a panaro. Eh, a pastor a panaro. Take it. No, it is animated. An animated. Eh, we don't work on guy. Yeah, I'm a cabin in Magatatu. But I eat a fresh. Hey, I read on and on and on Murugo, Varakoza Gatendo, Utaja, we were Jugacha knew Tashu Gia home. A shock Gutah Kamurugova, Kibu Kamanos was a chirim. Murugo say, No, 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 it's queen. She can come and I come in by New. Akarumunyama de Gerim. Kunutuje, Shakuwa Munyama de Gutur. Eh, nyiri muto nero munyamanyanga cyane. Eh. Bigeze ngo kubatura nk'akantu. Bigeze ngo gukora ibara hano. Njye ahubwo nigeze kwiba amafaranga mu rugo. Ndahije. Eh. Angahe? 500 yose. Ugiye. Ni umuntu wari wanshutse umundi nge sinjya ni. Aranshuka. Dida rero gushutse. Ni umuntu wikaga imbere yange ho gato. Twa tukira abana. Kubwira tuzane umusenyizi. No, nikine yanyemereye kungurira. Mbona yiguriye biswi ari kwirira. Eh, wagomba kuyajyana ukayamushyira wakakugurira. Hari ikintu umwe muri bato. Umuntu akakongoza ati nzakugurira akantu yazane naya yonyine. None umwataha, none umusaza yifatiye nk'ayo mafaranga. Aguze nka biswi ngo yase biri. Ngo yatunguye irahenda. Nicyo gihe ariko nicyo kintu njye nibutsa mu rugo kuko byambayeho nk'ibyo ntari ibyo ni ibisanzwe ariko byambayeho ngeze mu rugo bayabuze bari bamenye ko ari wowe nase ninde wundi ngewe wundi ni njye kuko nari umunyamanyanga kuva nkiri umwana nta wundi bari gutekereza uratashye rero wasanze ngo ntabwo ari inkoni gusa harimo n'ibindi bimeze bite se mbwira hari igihe umuntu akubitwa none akavuga ko atakwizwa inkoni ntabwo wibuka umubare ntabwo mba nibuka icyo gihe wigaga mu makangahe irimo icyo gihe aha tukiri muri materineri ibaze kwibaza senyesi uri materineri ukiri materineri ariko ntabwo yari njye baranshutse ni satani Ntabwo yari njye. Hari igihe rero ku ishuri byigeze kugenda nabi utinya gucyura bilete. Ku ishuri se? Aya. Mu gutahana bilete buri gihe nabaga mfite amanota meza. Ahubwo kwa kundi mo hagati nta kintu nerekaga mu rugo. Kwa kundi mo hagati mu bihembwe. Wapi? Nababwiraga ko nyine barazifata nkababeshya amanota. Ariko nkaba nzi ko muri tujya kurangiza igihembwe nziga kuryama amanota n'ababeshyaga ko nabonye azagaruka ariko byarampiraga nkayabona ariko rimwe byambayeho none ndahushe koko narahushije amanota nabwiraga ntiyabayo inkoni ntabwo ari inkoni noneho ni imyanzuro yindi itari inkoni hari imyanzuro ifatwa ikaba atakwemererwa gukora ikintu runaka ni nk'icyo kintu bakubujije ukumva urabangamiwe mu rugo se hari igihe ubundi hari ukuntu umuntu afite kuko njye nakundaga gukora nyine production n'undi mu rugo bakakwambura imashini bakakuza kujya ahantu ariho hose ukigumira mu rugo mu ikaye ubu ufatiwe ibyemezo sana mu rugo ubanza baragukaniraga cyane murugo sababyeyi bose se hari ukurekura kwa gato ikorere n'ubundi nawe uzi ubwenge aya ababaze nabi yabaze nabi n'ubucunze nabi wataha usanga bakaniye oya
byarangiye kera. Byarangiye kera. Iyo umuntu ari kugenda akura nyine ntabwo ibyo bintu bibura. Ariko ko umuntu akura nyine ibintu bigenda bihinduka. Utangiye rero umwuga wa production, utangiye kujya mu muziki, hari umuntu ubara gukubisa aka message akakubwira ati bro keep it up cyase komerezaho, ukavuga uti wow, no muntu ntago narinzi ko nawe yambwira gutya. Ni nka ryari byakubayeho, ninde muntu wari ukubwiye? Njye mama yarabimbwiye, numva ni ibintu bidasanzwe. Yabikubwiye wakoze iki? Kuko njyewe nakoze indirimbo ndayibumvisha yanjye. Nari ntarakora ibindi bintu ku ruhande. None nkoze indirimbo nyumvisha papa arayikunda ariko ntiyagira ikintu ambwira. None mera aca ku ruhande aranyandikira. Ntabwo yanyandikiye, aca ku ruhande araza arambwira ati ahubwo komereza. Mukomerewe, merewe mu gihe kuko papa niwe wa papa cyane cyane niwe wa wangaga ko tugira papa niwe wa wensistiga ko tugira kuyanga ko mbikora. Akomere akabona ni ibintu bisanzwe nyine nabikora. Akomere agaca inyuma akambwira ati nzashaka uburyo mbimwumvisha azabyumva. Rero ibyo bintu nibyo byamaga kuraje kurusha uko undi muntu wo hanze wundi yabimbwira, kuko buriya iyo ushyigikiwe n'umuntu wawe w'umubyeyi aba ari indi motivation ahubwo nini. Hari igihe rero wigeze gucika intege utangiye cyane cyane ibya production, uravuga uti ubundi ibi bintu nta nubwo nabyize sinabize ahari, uravuga uti wabivamo? Aya njyewe nyine navuga ko najenje ntabwo ntaguhagarara kuko nta kintu na kimwe nta nubwo nacyemerera wapi ntacyo kabisa. Cyakora Imana izamu ubuzima gusa mu gihe tugifite ubuzima wapi buriya nyine iyo bumwe yabonye amahirwe Imana ikayagutiza njyewe ayo mahirwe ntayo wapi ntakurekura wapi ngo ibyo bintu byo kuvuga ngo nzicuza ntabwo byaburagamo byo kuba nakora ikintu nkumva ntabwo kiraba cyo nkaba numva undi muntu abandi bantu basohoye ibintu bya danje ariko icyo gihe nta nubwo nakora ibintu ariko nako nabikora nkumva ntabwo bisa nkabyo to nakuva nka music ya Nigeria nkumva iyo ndi gukora ntabwo bisa ntabwo ariko nkumva nshaka gukora isa nkabyo kuko niyo music twitwa icyo gihe nireferagaho cyane kuko niyo yari kutwinfluencinga cyane none icyo gihe nkumva ntabwo ari byo ariko njye ntabwo nyacika intege to biza kugera noneho ntangiye gukora ibintu nyine nkumva neza ni leve imwe tu ya ariko nyine ntabwo ukaburamo kumva uvuga ati si ibintu nzabishobora. So ngayo nguko rero yitwa Element ku myaka 20 ni umwe mu bantu bashobora kuinspiringa urubyiruko. Ubutumwa ku rubyiruko ku bana bakiri bato bafite impano zitandukanye bashobora kubabitinya bro, babumva yuko ndi mutoya nibwo nkiva ku ishuri cyangwa ku ishuri ntabwo impano yanjye yari yakura. Ubutumwa kuba ku rubyiruko nk'urwo nguru buriya nta kintu uko akantu kaba kangana kose ikintu cyose kivamo ikintu kinini iyo wagiye hagaciro. Buriya njye nasanze ibintu nabyo bigira amaso binatekereza ibintu ubwabyo kuko buriya uzare n'umuntu atari n'ikintu runaka umuntu iyo umuhaye agaciro niko aguha. Nino ikintu iyo wagiye hagaciro ukagiha agaciro gikwiriye nta kintu kitavamo ikintu cyiza kandi cyakubyarira umusaruro. Mu Rwanda ni uwuhe muhanzi ukunda uvuga uti umuziki w'uyu muntu nibyo n'abakiriya bawe bose ariko harimo uwo nawe uvuga uti uyu nguyu ndanamufana nawe bimenye bana avuga turiya mutipe nubwo ndi umukiriya we cyangwa se n'undi uzaza azavuga ati arabizi ndabizi umufana ariko nanjye ntwikira ntibimareho abakiriya nibyo ariko nanjye n'amarangamutima ntuyahishe. Oya ntawe njye sinakubeshya abahanzi bose njyewe kuko njye nahoze ndi umufana w'abahanzi bose bo mu Rwanda kuko njye kuva kera nkunda ibintu byacu cyane cyane nubwo navugaga ngo ndi kumva umuziki wa Nigeria navuga ati nta kuntu nafata n'umuziki nkawuzana iwacu tugashyiramo ibintu byacu ariko ari ibintu by'iwacu. Njye umuziki wose w'abanyarwanda wasohoraga ntabavu indirimbo imwe yarasohokaga ya The Ben, ya Austin, ya Davis, nkumvira ryoshye. Ejo none melody agasohora indi nkumvira ryoshye. Rero bose
nabandi bose ubu ngo ni benshi ntabwo nafa kwa mentioning ariko bose umuntu wese uziko yagize ikintu yakontributinze ku muziki nyarwanda ngenda mukunda tundo mufana we eh ubwo nyine ntabwo yakwimara aho bakiriya namwe mu byumva so aho ugeze ni heza ariko umuntu ahorana inzozi ni hehe ugana bro nihehe wumva wagarukira nihehe wumva wagera ukavuga uti aha ngaha niho nahagarara ntihabaho ntihabaho wumva uzasinzira ukoreye nk'umunyamerika nimba ari n'undi b'inyuma y'isi nawe tuzamukorera bitewe nuko ariko ikintu cya mbere ndabona music yacu iri kuzamuka gake gake ariko umusanzuro wa nyuma nshaka gutanga ni uko music yacu y'abanyarwanda ko uko ntago ngimba numva music yahandi twajya kwiteza imbere byacu bisigaye wapi nima mva mvuga nima mugiye gutangira gukora n'indirimbo zaba upcoming cyane ku buryo umustar abakora indirimbo ya danje ariko n'umwa upcoming afite indirimbo ya danje ku buryo nta difference ya danje birimo wenda amazina batandukanye ariko nta difference ku buryo music umuntu agera ashobora kumva cyangwa umuntu tutazi n'igihugu aturuka mu Rwanda muri Australia muri Australia akaza aka cyangwa akaba yakumva indirimbo kuri YouTube akaba yakunda atavuze atazi ngo ni yande gusa yakunze yabonye ko yaturutse mu Rwanda icyo kintu rero nicyo nge nifuza ubona music nyarwanda gutya dusingize tuvuga ngo abanigeria n'abadanje habe hari ibindi bihugu nabo banabibone ku Rwanda dufite music banatwirefereho Sanga ngo ko ni element. So reka mbashimire kuba mwadukurikire, reka mbashimire kuba mwabanye natwe. Cyari ikiganiro kirekire of course ni umuhungu ufite ibintu mu myaka mike cyase mu gihe gito yamaze mu muziki akoze ibintu binini nkuko nari mbikubwiye bro. Reka ngushimire urakoze cyane. Urakoze cyane mimi.